Hello friend and the family, ndabasuhuje mwese, umeze mute, njyewe meze neza, ndashima Imana ko nda amahoro n'umuryango wanjye tumeze neza. Uyu munsi nagarutse hano kugira ngo twongere tuganire, nagarutse kugira ngo twongere twungurane ibitekerezo, ndi ahantu ngira ngo tuganire ku bintu byerekeranye n'isuku yo mu bwiherero no muri dushe, aho dukarabira, aho twogera, aho dukorera isuku n'ubwiherero byose. Ubwo rero nagira ngo twungurane inama, twungurane ibitekerezo ku bikuri bimwe mu bikoresho by'ibanze twakabaye dukoreye dufite mu bwiherero, tukareba n'uburyo twahahumuza hagahumura. Ndabereka ibikoresho by'ibanze njyewe nkunda gukoresha, nawe urisuzuma uritekerezaho urebe niba ibyo bintu bifite. Ushobora no kuba ufite ibirenze ibyo mfite, ushobora no kuba uhahumuza birenze ibyo njyewe mfite. Njyewe ndabereka mu by'ibanze nibura ngomba kuba mfite uko byagenda kose mu gihe ndi gusukura ubwiherero bwanjye, mu gihe ndi kuhahumuza kugira ngo nibura hagire impumuro nziza. Ikindi buriya buri mudamu wese yakabaye agera mu rugo, akinjira mu rugo bitewe n'akazi twirirwamo, bitewe n'ibintu tuba twiriwemo dushakisha, ukigera mu rugo uba ugomba gukontrola ikintu kijyanye n'ubwiherero. Ukinjira mu nzu, yaba ari iyo hanze, yaba ari izo mu nzu mukoresha, biterwa n'izo mufite. Uba ugomba kubanza ukareba ko bifite isuku, ukareba uburyo ku manywa byiriwe, ukareba uko bwije bimeze, ukinjiramo ukareba niba basunitse amazi, ukareba niba bahakubye, ukareba niba nta mwanda uhari mu bwiherero. N'ahantu by'umwihariko tugomba kwitondera, tugomba guhumuza, tugomba kuhajya hari umwuka mwiza, tugomba kujya dutuje dutekanye, ukahakorera ibyo ugiye kuhakorera ariko utahinubira. Hari ibintu rero by'ibanze mu bikoresho tugomba kuba dufite. Ikintu cya mbere, ugomba kuba ufite vimu. Vimu ni igikoresho cya mbere tugomba kuba dufite mu gihe tugiye gukorera isuku ubwiherero bwacu. Nizere ko buri muntu wese vimu agomba kuba ayifite. Ntabwo wenda duhora tuyikuba buri munsi, hari igihe tunyuzamo ubwa buroso bubamo tukabucishamo. Iyi ngiyi vimu idufasha gukuba za toilette zacu na za lavabo, bigatuma toilette yacu igira impumuro nziza. Vimu uyikoreshanya, njyewe nkunda gukoresha kano gakoresho, castoroy. Hari aba benshi bagakoresha boza amasafuriya bayakuba kugira ngo ase neza, ariko nanjye muri dushe ya muri toilette yanjye kano kantu kagomba kubamo, nkakoreshanya n'iyi vimu. Ikindi kintu ngomba kuba mfite kifasha gukora isuku nkuba no koza no guhumuza, ngomba kuba mfite iyi sabune cyangwa uyu muti niko nawita, nayo yoza toilette ikanayihumuza ikazana impumuro nziza. Buri muntu wese yakagombye kuba agira biterwa n'ubwoko bwayo. Hari iyitwa Dinpik, hari iyitwa Dinpik, njye niyo nkunda gukoresha, ziri amoko menshi cyane. Nayo ikora isuku, ikuraho umwanda kandi hagasigara hari impumuro nziza cyane. Ikindi kintu utagomba kubura, ugomba kugira uburoso. Ubu buroso ugomba kuba ubufite muri toilette, budufasha gukuba ya toilette yacu tukayikuba neza cyane, tukayikuba mo imbere hahandi. Ubu buroso murabizi ko buri muntu wese yakagombye kuba abufite. Ikindi kintu tugomba kugira ni ikiroso kimeze gutya. Iki kiroso nacyo kidufasha gukuba handi hasi ku makaro
agacya cyangwa se ku niba hari sima ukayikuba cyane kugira ngo hatananyerera. N'iki kiroso nacyo kiri mu bintu tugomba kuba dufite. Ikindi kintu tugomba kuba dufite kidufasha isuku ni ga. Buri muntu wese ugiye gukora isuku muri toilette, muri douche agomba kuba yambaye ga. Ga ntuzazibagirwe, izijye ziba mu bikoresho ukoresha mu gihe ugiye gukuba toilette yawe. Ntukabure ga kubera ko muri toilette ni ahantu haba umwanda, ni ahantu dukorera isuku. Ibyo tuhakorera nawe murabizi, tuba tugomba kwitwararika mu gihe tugiye kuhakora isuku. Ukitwaza iki? Ga. Izo ukoresheje kandi mu gihe uri gukoramo isuku ugomba kugira gute guhita uzijugunya. Ga rero nazo ni ingenzi mu bikoresho tugomba kuba dufite dusukura muri toilette. Ikindi kintu kidufasha muri toilette, niba twakoze imisuku twarangije tugomba kuhahumuza. Kuhahumuza hakunda gukoresha zimwe utungutu twa air freshener. Air fresh ni utu deodorant cyangwa udu parfum two gupuriza mu madushe cyangwa mu matoilette cyangwa se no mu nzu muri rusange wakoze isuku, ariko muri toilette utu tuntu ntitukabure iwawe. Utu tuntu nkunda kudukoresha cyane ubutungutu nitwo mfite mu ma super marché hose watubona. Cyangwa haba amoko menshi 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 cyane atandukanye. Utu tuntu natwugomba kutugira mu bikoresho by'isuku zo muri toilette yawe. Ikindi kintu kijya kidufasha guhumuza toilette, aka kantu ka bicarbonate, ka bicarbonate de soda, bicarbonate of soda. Nako murakazi twigeza kugakoresha, hari video twakoreshejemo, nako ntukakabure, ngiye kubereka uburyo muzajya mugakoresha. Nako karafasha, karwanya umwuka mubi n'impumuro mbi. Ikindi kintu kitagomba kubura muri toilette, toilet paper cyangwa papier hygienique. Nayo igomba guhora muri toilette yawe, yaba ari iyo mu nzu, yaba ari iyo hanze, ntizabure muri toilette yawe. Ibyo byitwararikamo ni ingenzi, ni igisubizo. Bidashobotse okay, utayikoresha akoresha amazi, bivuga ngo hagomba kuba harimo n'amazi yo kwikorera isuku. Iyi nayo ni ingenzi. Noneho ngiye kubera ku buryo njya mpumuzamo toilette zanjye, wakwinjiramo ukumva harimo akuka keza, ukumva harimo akantu k'impumuro nziza. Urabona bwa buruso naberetse bwo gukoresha mu matoilette kugira ngo hazemo impumuro nziza, niwinjiramo wumve harimo akuka keza. Njya mfata murabona iyi sabune bayita Starsoft. Starsoft ikunda gukoreshwa twunyuguza imyenda igihe twameshe imyenda. Iyo ugiye kunyuguza usukamo gakeya ukavanga ukunyuguzamo ya myenda ukajya kwanika, biyiha impumuro nziza. Wayizinze, wayibitse, uyanuye, ibiri guhumura neza biyiha impumuro nziza. Starsoft rero ukuntu nyikoresha, mfata gakeya muri toilette bwo njye kubabwira irahumura cyane. Abantu bayizi ba impumuro yayo barayizi. Starsoft iraboneka ahantu hose mu maduka menshi, ni isabune iboneka ahantu hose. Ufata gakeya ugasuka mu mupfundikizo, warangiza ugasuka uburoso bwacu, urayifata ugasukamo gakeya. Murabibona, iyo umaze gusukamo gakeya usukamo no kuri wa muti wacu wa Dean Peak, naho ugafata gakeya ugashyiramo, warangiza ugashyiramo bwa buroso bwawe. Urabibona, iyo uvuye muri toilette gukora ibyo wari ugiye gukoramo ugakoreshamo kano karoso washyizemo ka Starsoft, washyizemo ka Dean Peak, bihumura neza cyane. Toilette isigara iyo wumva harimo akuka keza, nta mwuka mubi, nta odeli mbi, birafasha cyane. Ibindi ugiye ubikora gutya
ubundi buryo nanone ushobora gukoresha ukoresheje ya bicarbonate yacu nayo yirukana ikintu cy'umwuka mubi n'impumuro mbi urayifata ugasuka ku buroso bwacu ugasukaho gutya warangiza ugatereka muri toilette nabwo iyo ukojeje bwa buroso muri toilette toilette yawe uburoso bwawe nta mpumuro mbi bugira isigara ihumura neza cyane nta kibazo gihari ikindi kintu ngiye kubereka iyo ufite agacupa kameze gutya aka nako niyo ranjemo kavuyemo bya bintu dusiga mu migati uragafata kano gacupa warangiza ugasukamo ka bicarbonate gakeya aka karahagije warangiza ugasukamo castor soft gakeya kangana gutya ukabivanga warangiza ukanasukamo kuri ka gasabune kacu ka din peak ugasukamo gakeya naho warangiza ukabivanga gutya niyo wabifata ukatereka hejuru ya toilette ukiterekeraho biragumya usigara wumva toilette yawe iri guhumura uyiterekaho cyangwa ukareba ahandi hantu ugatereka heza hizewe katameneka katakwangirika bituma ukinjira muri toilette yawe bituma uhita wumva ikintu cy'impumuro nziza cyane ubwo rero wako tuzakora n'isuku yimbitse nzabereka uburyo tujya dukuba toilette yacu muri dushe yacu hakongera hakaza umwuka mwiza twarangiza tugakora n'ibi bintu byose mberetse twarangiza tukanapurizamo za air fresher zacu zo mu madushe no mu matoilette ujye wiyaranja witwararike tuno tuntu ntabwo duhenda cyane ufite ubushobozi wajya ukagura ukagaterekamo umuntu uvuye muri toilette wese yavamo agasiga apurije upurizamo gakeya uvuye muri toilette uyikoreye isuku wacishijemo ka karuso kacu toilette yacu isigara ihumura neza ifite impumuro nziza ifite ka odeur keza tukaba ahantu heza hasukuye hahumura hatari umwanda kandi tukitwararika mu gihe tugeze mu ngo tuvuye mu kazi tuba twiriwe dushakisha winjire mu rugo ugerageze uzenguruke urebe mu matoilette yawe uko byifashe bituma na babandi badufasha yitwararika kubera ko iyuje azi kuhita ucayo kureba uko bimeze tujye twitwararika rero twirinde ko hagira umuntu uza muri toilette zacu cyangwa natwe ubwacu ngo asange harimo umwanda w'ejo cyangwa wa mu gitondo byaba ari ibintu bigayitse tujye twitwararika zaba izo hanze zaba izo mu nzu tugerageze tuziteho tuzikorera isuku tuzihumuza dushyiramo dukoresha twa vimu dukuba dukoresha za dimpic kugira ngo toilette zacu zisigare zihumura neza tujye tugerageza twitwararike ni ibi ngibi rero niko njye ngerageza guhumuza toilette zanjye niko ngerageza kuzikorera isuku muri make nawe nakwifuriza guhorana utu dukoresho ushobora no kuba wowe ufite ibindi birutaho bisumbye kurushaho ibyo mfite kuko ibintu bikora mu matoilette ibihumuza ni byinshi cyane tuzagenda tubibona ariko nibura umwe wakabaye ufite ibingibi nk'ibintu by'ibanze bidufasha gukora isuku muri toilette kandi tukagerageza nibura inshuro imwe mu cyumweru ugakuba toilette yawe neza ubishoboye akabikora nk'inshuro eshatu cyangwa enye uwabishobora kurushaho afite n'abamufasha akaba yabikora buri munsi akayikuba neza igahora mu mucyo igahora ihumura igahora nta mwanda urimo tugerageze twitwararike mwakoze rero kunkurikira mwakoze kubana nanjye kuri Janvier TV show niba uri mushya hano nguhaye ikaze ukore subscribe
ukore like tujye duhora tubana hano buri munsi kuri Janvier TV show. Mwakoze cyane rero, turi kumwe mu ma video ataha naho ubutaha. Bye.